Turabashuhuje. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bitandukanye, ariko turagaruka cyane ku mibonano mpuzabitsina igihe umugore atwite. Hari abantu benshi bagiye batubaza ibibazo bitandukanye, cyane cyane ku byerekeye kumara abantu impungenge cyangwa se kubaha amakuru y'impamo ku byerekeye imibonano mpuzabitsina igihe umugore atwite. Bimwe mu bibazo rero bagiye batubaza ni ibi bikurikira. Bagiye babaza bati ese hari icyo bitwaye, hari icyo bitwaye kuba umuntu yakora imibonano mpuzabitsina n'umugore we igihe atwite. Hanyuma ikindi kibazo kirabaza kiti ese hari igihe cya ngombwa cyangwa se hari igihe cyihariye igihe umugore atwite aho umuntu ashobora kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina. Ikibazo gikurikiraho kirabaza kiti ese imibonano mpuzabitsina ikorewe umugore utwite ishobora kugira icyo ihungabanya ku mwana cyangwa se ku ruhinja atwite. Hanyuma ikindi gikurikiraho kikavuga kiti ese ni gute gutwita bishobora kugira icyo bihindura ku bijyanye no kwifuza cyangwa se no gushaka gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore. Ikindi ikingiki nubwo wenda tutari bukinjiremo cyane, ariko turagerageza kubisobanura mu buryo bwa gihanga. Barabajije bati ese ni izihe position nziza umuntu yakoresha ku mugore utwite igihe ari gukora imibonano mpuzabitsina. Hanyuma ikibazo cya nyuma, ubwo ni ibibazo byerekeye imibonano mpuzabitsina igihe umugore atwite, nibyo bibazo twakusanyije turi buze kuganiraho uyu munsi. Ikibazo cya nyuma kikaba ni ryari abashakanye bashobora kujya kureba muganga igihe bifuza kugira icyo ni ryari abashakanye bashobora kureba muganga kugira ngo agire ibyo abasobanurira ku byerekeye imibonano mpuzabitsina. Mwihangane, ibi bibazo nibyo tugiye kuba tugarukaho ku nyigisho yacu y'uyu munsi. Ndizera rero ko ababajije ndetse n'abatarabajije babarijwe mu byo tugiye kuganira uyu munsi, mu by'ukuri muri busubizwe. Kandi mbashishikariza mu by'ukuri gukomeza kutuba hafi no kutugaragariza yuko turi kumwe. Alright, twagarutse mu by'ukuri ibyerekeye imibonano mpuzabitsina ntabwo cyane cyane iyi ngiyi ikorwa abantu umudamu atwite, ntabwo navuga yuko abantu benshi baba basa nkaho bari mbivuge nti mu Kinyarwanda bari comfortable cyangwa se biyemeje kuba babivuga bashize amanga, cyane cyane babibwira abarwayi. Ariko nk'uko bumwe mu bushakashatsi bwagiye bugaragaza ko abaganga benshi ndetse n'ababyaza akenshi ntibashobora kuba bafata umwanya uhagije kugira ngo baganire ibyerekeye imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye igihe umugore atwite. Kandi ikindi rega n'abagore benshi nabo ntibumva ko ari ngombwa kubibaza. So rimwe na rimwe abantu nabo bakwiye kwibariza kugira ngo wenda niba ubajije adafite amakuru ahagije ku byo umubajije abe yanakurangira, arebe niba hari ahandi yakohereza bashobora kuguha ubusobanuro wifuza. Nk'uko nabisezeranye rero tugiye kurebera hamwe icyo ubushakashatsi bugaragaza cyane cyane ku ngingo irebana n'imibonano mpuzabitsina igihe umugore atwite. Hari ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza yuko abagore benshi
mu gihe batwite mu by'ukuri batakaza ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'abayikoze bayikora gake cyane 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 mu byumweru byabo bya mbere bakimenya ko batwite cyangwa se bageze mu byumweru 30. Impamvu yo kugabanuka k'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ubushakashatsi ntabwo bwabashije kugaragaza mu by'ukuri impamvu nyamukuru ibitera, ariko benshi mu bagore bagiye babazwa basobanura yuko mu by'ukuri igihe umugore atwite gukora imibonano mpuzabitsina bayumva atabohotse cyangwa se mu ndimi z'amahanga bimwe bita uncomfortable cyangwa se ari ungone, atameze neza, atamerewe neza. Ikindi batinya ko imibonano mpuzabitsina cyangwa se na bimwe bita kurangiza bishobora kugira ingaruka runaka ku bana cyangwa se bikaba byatuma habaho gutangira cyangwa se kuza kwibise bizira imburagihe. Abandi babibona nk'aho bitabahesheje icyubahiro kuko bakeka ko baba batagaragara neza, batabasha gukurura abo bashakanye mu gihe batwite. Abandi uko kutagaragara neza rero cyane cyane igihe indi imaze gukura bikaba ari byo bibakururira guhagarika gukora imibonano mpuzabitsina. Ariko se mu by'ukuri ubushakashatsi bubivuga iki? Ubundi gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe umuntu atwite bitwaye iki? Se byahari icyo byakwangiza? Se ubundi birashoboka? So ikibazo rero kirabaza kiti ese ubundi ni na ngombwa ko tubivugaho? Yego, ni ngombwa ko tubivugaho, ndetse nta n'icyo bitwaye, nta n'icyo byishe, cyane cyane kuvuga ku bigendanye n'imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye, yaba umwe atwite cyangwa adatwite. So nta bimenyetso mpuruza cyangwa se ibyo bita evidence bigaragaza yuko gukora imibonano mpuzabitsina yaba ari ituma umuntu agera ku byishimo bye bya nyuma cyangwa se imwe bita kurangiza, byaba bifite icyo byangiza yaba ku mugore cyangwa ku mwana utwitwe. Umugore utwite n'umwana utwitwe cyangwa se ngo bibe byateza kuba haza ibise by'imburagihe nk'uko bamwe mu bagore bagiye babigaragazamo impungenge. Bagaruka kubivuga kukuvuga ko mumbabarire, bagaruka kukuvuga ko uburyo bwose umuntu yakifuza kwishimisha n'uwo bashakanye bakora imibonano mpuzabitsina byemewe igihe umugore atwite, ariko kirinda gukoresha imbaraga nyinshi kuko bishobora gutuma haba mu gitsina cy'umugore hinjiramo umwuka, bityo ukaba wateza ibindi bibazo. Cyane cyane hari icyo bita air embolism. Air embolism ni igihe umwuka ugiye, habayeho wenda nko igihe habayeho nko gutandukana kudutse, gucika k'umutsi utwara amaraso, noneho cya gihe umugabo arimo akora imibonano mpuzabitsina umwuka ukaba wakinjira muri ako muri uwo mutsi utwara amaraso. Icyo gihe rero bishobora guteza ikibazo kuri wa mugore utwite ndetse bikagiteza n'umwana atwite. Mbabarire, abagore benshi batwite rero akenshi baba bakeneye umuntu baba hafi, ntabwo ari cyo gihe cyo kugira ngo umugabo ajye kure, ubwo ni cyo gihe cyo kugira ngo amube hafi kandi amufashe mu byo adashoboye kuba yakwifasha ndetse n'ibindi yifuza. So mu gihe rero inda ikuze, abatubajije ibyerekeranye na pozisiyo, ndetse ntekereza ko uburyo twabisobanuramo, ahangaha turebera cyane ku gituma umugore yumva nyine adahungabanye cyangwa se amerewe neza. Icyo gihe nawe urareba inda niba ikuze ishobora kubangama, mureba uburyo umugore ashobora kuryama atabangamiwe, ubwo namwe mukagira ku byo mwifuza. Ikindi, imibonano mpuzabitsina ishobora gukomeza kuva umugore amenye ko atwite kugeza inda ahigereye
igihe cyo kuvuka. Ibyo ngibyo nta kibazo na kimwe ubushakashatsi bwigeze bugaragaza bishobora guteza. Icyakora icyo kwirinda abashakanye bagomba kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina igihe bakeka ko isuha yamenetse. Isuha ubundi umwana mu nda ya nyina uburyo abayeho abayeho arinzwe n'utwo nakwita sinzi natugereranya nk'udushashi. Ni udushashi tubiri tuba turimo amazi, amazi arimo uwo mwana akurira. Iyo rero utwo dushashi ducitse amazi ahita ameneka. Mu Kinyarwanda nibyo bagerageje kugenekereza bita isuha, baravuga bati isuha yamenetse. Iyo isuha yamenetse rero umwana nta burinzi buhagije aba agifite gukora imibonano mpuzabitsina. Icyo gihe bishobora gutuma umwana agerwaho na za mikorobe, bityo akaba yarwara bimwe twita ama infection mu ndimi z'amahanga. Ikindi ni igihe ya nyuma yaba yariteye ahagana hasi, ahagana hafi y'inkondo y'umura, cyangwa se yarafunze inkondo y'umura. Icyo gihe nabyo birabujijwe kuba wakora imibonano mpuzabitsina, kuko bishobora kuviramo umugore kuva mbere y'uko abyara. Kuva kw'amaraso rero k'umugore utarabyara bishobora kugira ingaruka yaba ku mugore cyangwa se no ku mwana. Ngayo nguko, ndizera yuko ibibazo byose nk'uko byagiye bibazwa nagerageje kubigarukaho. Uramutse hari ikibazo wumva tutasobanuye neza, ushobora kuzatubaza muri comment, hanyuma natwe tugashaka uburyo tukigusubiza mu mavideo yacu akurikira. Ikindi turabibutsa mu by'ukuri gukora subscribe, tugazamurana mukazamura iyi channel ikavaho iri ikagira aho igera, kugira ngo n'inyigisho dutanga zigere ku bantu benshi. Murakoze cyane. Muri kumwe na Dr. Richard nk'uko bisanzwe, kandi natwe tuzakomeza kubashakira amakuru yizewe agendanye n'ibyo mwatubajije. Murakoze cyane. Ushaka amakuru yizewe y'ubuzima ujya kuri Dr. Richard Official.